mama arambwira ngo yarantabye ngo mu masinde y'amashaza ngo arantaburura mama wagutabaze ego ngo imbwa yitwa makasi irampunahuna hari n'abantu bakibyibuka duturanye iwacu mama ni wagutabye yes mbo nkurana ako gahinda mbabaye ntago yasinsabye yaje gupfa ndabitinya ntinyaguhura nawe Uyu ni wa mwanya mukunda muri benshi rero tuba twarahariye igice cyacu cyo kujya gusura abantu mu ngo zabo tukabaganiriza bitewe n'imibereho yabo ya buri munsi bitewe n'amateka baba baraciyemo n'ubuzima bwabo baba baranyuzemo ubuzima navuga ko bushaririye cyangwa se bukakaye n'ubuzima uyu mwanya uyu munsi turi mu karere nakwita Kanyarugenge ahantu kure cyane navuga kure ariko none atari kure cyane y'umugi ahantu bita muri Rweza amenyo mo hasi cyane hari umudamu ufite amateka cyane amateka navuga ko ashaririye kandi akomeye anyuze mu buzima bukomeye ukakaye nagira ngo usabe we kugiti cyawe ukurikire tujyane kugira ngo twumve amateka yuko nawe yagusigira ubuzima kandi kaguhereza gutekereza cyane kugira ngo nawe ukurikire cyo nagusaba no kugira ngo kandi subscribe kugira ngo kuri channel yacu ujyubonaho ibiganiro byinshi bitandukanye menye namakuru atandukanye gatano kuri gatano ntabatindire reka tumuhereze ikaze dukomeze tuganira byinshi birambuye wabantangira twibwira eh nitwa Mukagatera Jamila yego mvuka ku gisozi yego ariko nubwo mavuka ubu nta kintu mpafite namba so papa yapfuye mfite imyaka 8 ariko nsanga amateka yanjye ari mabi mama avuga ngo mbega bo ku gisozi benshi bazi umuryango wacu baranabizi baranzi mbo nkura menya ubwenge kwiga wapi mama arambwira ngo yarantabye ngo mu masinde y'amashaza ngo arantaburura mama wagutabaze ego ngo imbwa yitwa makasi irampunahuna hari n'abantu bakibyibuka duturanye iwacu mama ni wagutabye yes mbo nkurana ako gahinda mbabaye bituma mvuga ngo mana nimbona abana nzabakunda cyane birenze aribwo kugeza amagingo abantu bandeba babona ukuntu dukunanye n'abana bikabacanga so none nza kuba muri ubwo buzima papa maje gupfa mama asenye inzu ku manywa y'ihangu mu masaha 3 abantu bamwe barabizi kubera icyayisenye simbizi nagiye ko nambona arayishenye umuryango ujya gushiduka inzu maje kuyishyira hasi agurisha ibiti n'amabati ubwo duhita tumukurikira umuryango uravuga ngo muzabungane na nyoko gutyo ubwo kugeza amagingo ko ubwo ngubwo turaza tuza kuba aho bita ikaruruma mbere yo kuza icyo gihe nari mfite imyaka 8 nari maje kugira 9 mbere yo kuza ikaruruma mama akagumya anyanga muri ubwo buzima mbaho mu buzima bugoye nkajya njya kurara mu gishanga nkirusa ibyatsi by'umuceri nkagenda mu gishitingi ikintu nkirusa ibyatsi by'umuceri nkongera nkabyirusa bugacya mu gitondo ndi kugaragara ko utamenya yuko naraye muri ubwo buzima hari n'ikindi giti munsi y'iwacu ahantu baci umuhanda guri cyari giti cy'umwembe cy'umuturanyi bitaganya akanyamanza abantu batuye hano hari ku gisozi baramuzi ni wacu barahazi nyine ubwo ngubwo icyo giti harije mama yazaga gutye yasinze akanyirukankana yanyirukankana nkahita njye kukiraramo so ubwo ngubwo nyuma nibwo naje guhindura ubuzima nkanjye njye kurara mu gishanga ihangane reka tuganire ihangane komeza ihangane nta kibazo nkanjye njye kurara mu gishanga so ubwo none nibwo amaje gusenya inzu nibwo twimutse twimukira karuruma tumaje kwimukira karuruma hari uriya musigiti ino publisi iri guca ya filime hari hantu nyine umusigiti iyo mubonye impeta mbyibuka tujya kuhatura bihangana njya kuhakodesha harya hejuru yaho na mama nyine arahakodesha agumya amba aramya nyine arangura cyane mu buzima agateka agateka igitoki urazi kera nyine batekeshaga amamesa agatekesha amamesa kigatukura agakaranga ubunyobwa akabimpumuriza anzirika akajya anzirika amaguru gutya n'amaboko inyuma ariko guhinduka hano gutya nk'umuntu ufite amagaragamba kubera ko ahantu nabaga kuri nuzi ku gishitingi yarankize ku ihema ubwo ngubwo harimo mama uno mwana uranga bakaza bakajya banumvisha ibiryo kugira ngo nyine ngo mbe napfa bikanga so ubwo ngubwo byamara namara gucika ingoyi gutyo wenda agize gutya ngiriye muwe nkamanuka arya munsi gishanga nkajya gucukura amateke nkagira gute kujya mbona utwonza nshoroze ntubwo se nanye nshyire mu ntuze mu nda naga ariko icyo gihe akagenda akajya kunywa yarangiza akazi yasinze n'ubu ngubu nubwo maze muri ubuzima imyaka 10
kuva 2015 natandukana n'umugabo. Iyo ntekereje icyo kintu cyangwa akajya umuntu umbwira ngo tugende nkugure mpita nibuka icyo kintu umva kirantumatije cyane nkumva kirambaje nkavuga mana sinshaka kuzababaza abana ngo nimere nk'uko umubyeyi wanjye yarameze. Kuki yakwangaga mama wawe? Ntabwo mbizi. Noneho yaza akaza avuye kunywa akaza ntuka akavuga ngo mukanga atera mwana wanjye akaza ntuka ibintu by'ibitutsi nyine bitari byiza. Ubwo nkaba mfite akantu k'akarengite nahitaga mfumura umuryango wo mu gikari nkahita njya kurara hariya uruhande rw'iranzu y'umuzi hari abavugure ku musigiti deja niho niho nagiraga nkahita njyana icyo kiringiti cy'akarengi ako karengite nkagenda nkakiyoroza bonka bakariho n'icyama nkatanguranwa na mayibabo zitarazamo ngo zintangemo ubwo ngomba muri ubwo buzima nsa kugeraho ngabamenya kujya njya kurangura ibisheke ku Ruyenzi hirya inyabarongo menya nubwo ngera ubwo menya ngo hirya kwaba muvuma kwa Bonaventure aho bita mu Nyange nkajya kurangura ibisheke bigera ubwo tuza kuva karuma tuza kuba mu cyahafi nza kuhabona iseta ara kukiraro kuri mezo akaba ariho ngende ndangura ibisheke mbizana ubwo buzima ari bwo mbamo kwiga siniga ubwo rero niho havagamo nkagenda nkajya kurangura nkaza nkamikinga shwa yuko bari burye mu mafaranga nacuje mu cyo gihe twaranguzaga 20 tujyana igiceri cya 20 kurangura ibisheke byari bitanu ku ifaranga hakana igihe byaguze bitati faranga kimwe faranga gutyo nkaza nkakuramo rero amafaranga twishyuraga inzu y'icyatanu nkakuramo bakamenya nkamenya ko nimugoroba bari burye mama ntakeniwe mubwiye yibereye mu kabara yisindiye ntakeniwe mubwiye kuvuga ngo aratekereza abana wapi usanga njyewe biri ku mutwe nta mugabo yageraga se ntawe sinakubwiye ko papa yapfuye yene afite yapfuye mfite imyaka 8 uyu gihe warafite imyaka ingahe uke gihe subiye inyuma se ngo nafite ingahera nafite imyaka 8 9 4 muri 91 wavutse ubwo muhe mwaka 77 ubwo bazi bibare baraza gukarikira baratubwira cyangwa se baza kubyumva yego ubwo rero mba muri ubwo buzima nibwo rero nyuma intambara yaje kuba yes naragize na naje kunanirwa ndagenda njya kwa Masenge igitarama maje kujya kwa Masenge ndagenda ngugira akajya nyigisha no guhinga nyine mbaye yo gutyo Jenoside za kuba ari honde noneho ubwo ngubwo nari maje kurambirwa nyine ubuzima hano numva bundambiye mbo Jenoside maje kuba mbona famiye iraje ije igitarama kwa Masenge ivuye ku gisozi bo ku gisozi ndavuge se abanjye aba mama na barumuna bangira musazanjye bo bari he ndababura mbona abandi bo ndababura icyo giye bituma ncika famiye ndaza ihangane mbonza namukurangiye ko data wacu bitanyira gitarira ariyo none kuva kuri yensi kugera hano kuri mezo de gene inda z'umuntu bya Jenoside na Mwezi yabaye ndi kurwana kugira ngo nze kureba ko iwacu bahari mama hari n'abavandimwe banjye kuko nabonaga abandi bose ako nk'ababura bakavuga ngo indege yaragize gutya ngo barapfuye ngo rero nsa gutyo maze kuza hari nko masaha 5 nibwo nari ngeze mukuru wanjye dutandukanira kuri Yansa kuri Yansa niho twatandukaniye bamaje kugira bamaje kudufata batujyanye ariko icyo kintu ntabwo nari narakivuze mbo ahantu hari aka etaje munsi y'umuhanda baratujyana batwerekayo baravuga ngo abantu baraha bapfuye ngo ntago mubaruta iyo yari inshuro ya gatanu nari mpuye nayo umereye hejuru ku Ruyenzi ndi kugenda mbona n'ibibazo bambaza ngo ibyangombwa ngo irangamuntu ngo urumuki nkavuga ntabyo nzi ubwo rero umuryango abo urabona abose badato wacu na mama na Masenge na babyara banjye bose bari bari ahamwe babumbye bari hamwe aho bita ikintuze igihara mbona ubwo ngubwo rero nibwo twabacitse nibwo naje muri ibyo bibazo mu nzira nje kureba mama bo bagira ngo tuje kureba ibisheke ku Ruyenzi hasi ka muhanda ubwo rero nibwo naje muri ibyo bibazo kubye n'agashoke mfite ku muntu wankubise botine ariko icyo ngicyo nta muntu umwe nakibwiye naracecetse hangana ndahaza ubwo mukuru wanjye twatandukaniye kuri Yanza baratujyana bafata amagrenade gutya ameze gutya ati muze tugende hari munsi aka etaje gahari arangije baravuga ati aba bantu barangaha muri abaruta turavuga hoya bahita batuzamukana ahantu mu tuzu muri korodoro aho hantu nabonye ubu ngubu hari ahantu hari amaroji
hari ubuntu umeze nk'ubuzu bwa naoci harimo akayira kazamukamo batuzamuramo batujyana mu kizu cy'icyondo cy'ibintuze mbo badukora banyine bakora nge ndabwira ntago nigeze nta muhungu ndahurana rwose ntabyo nsi baravuga ngo ino tugende baragenda basanga kuko ntabyo baramanura interahamwe imwe iramfatira amerekeza iramana mukuru wanjye bamusigaranaho bose dutandukana gutya ko naje kumenya amakuru ko ariho ntabwo ndabitinya ntinya guhura nawe icyo bitinya hari ibyo ndamwibuka nkahita ntekereza ko turamutse duhuye nahita sinzi ndi gushaka kugira nambara imbaraga zo kuzajya kumureba ariko ntabwo binkundira kubishyikira bitewe n'uburyo kinumva namusize numva ko atari we babimbwiye ko barambwira ngo arahari abibyumva yesu ubwo turaza rero mbona ibyo twabayemo kugeza iki gihe mbondaza urumva nyine mama araza mu ntambara mu gihe cya jenoside araza ngiye ko nambone nawe araje aza aho ngaho mu muhamba arahari iruhande irundo ari igitaramo ndishima amaje kuza nibwo habayeho akantu gatoya tuba turahunze duhunze duhungira hejuru ahantu bita ngo kuri Remera dukubanuka mu ishyamba gutya dukubanuka duhinguka hano kuri Nyabarongo duhingutse hano kuri Nyabarongo tuba turambutse tugeze hakurya ya Nyabarongo babafashe inuzi igihugu navuga ngo iki nyine abasirikare barahafashe ubwo biba ngombwa kutuza tuzamuka ahantu bita kuri Nyiraruhinga tuzamuka tumanuka no mu Kigali turaza tugeze ahandi mama yabaga tuhasanga interahamwe icyo gihe ziduherezamo inzu nini ngo ducumbikemo ducumbitsemo nibwo bwakeye hashize iminsi ibiri intambara irangiye rero tubana gutyo tumaze kubana gutyo nabwo biranga ubuzima gumya bwa bwa bundi none icyo gihe azana umuntu w'umugabo aranserereza ndamuzanye mama aranserereza umugabo aranserereza atangira kwinjira mu bintu by'ubupfumu haza ngo umupfumu nimba ngo ari uwo ntabwo mbizi yihangane yaje kuzigusaba ntabwo yazinsabye yaje gupfa apfa ari kwa musaza wanjye ndabwira abanyarwanda n'abanyarwanda kazi ko bagomba kubana n'abantu bose amahoro icyo gihe mama aza kuva bamuvana ngo mu mirambo baramujyanye mujyanye kwa musaza wanjye baravuze ngo yarapfuye ngo ni umurango ni umupfu baramutinya ariko bitewe n'ukuntu yabanagana none n'abantu ngo nabi aho ngaho baramutererana ariko yapfuye intago yaje gusubira kwa muganga yaje gupfira aho ngaho ariko apfuye uri kumva ko yaravuye kwa muganga bari baramuranze ko yapfuye ntago bemeraga ko ari muzima bavuze yuko ari umuntu se nyine ari umuzimu waje mama amaze gupfa apfa mfite 2007 mvuga ni 2007 nibyo nsa kurisha mu isanduku imwe y'imbaho icyo gihe Imana ikoresha musaza ngiye gatera kuko data wacu abari uza amaze gupfa bari uza aramunshinguriza mfata nsabye imbabazi mama amaze gupfa nicyo kintu nge ibindi muko mbana n'abantu n'ibya kera n'ubundi bavuga ko nari naragize ngo mfite umutima nk'uwa papa njyewe mbo amaze gupfa kubera imibanire itari myiza ya hano nafashe umuntu abantu bangaye tujyana mu rugo aho yaracumbitse umusaza nyara acumbitse abita inyakabungu mu cyuga hirya za Gihogwe na musaza wanjye baraza bategereza abaturage kubaza gutabara baraheba ntamugeza kumushyingura nta muntu waje kumushyingura ajyanwe n'abakarani bazinze intuze ingata ku rutugu bamujyana kumushyingura amasaha 12 kuki nta wamushyinguye ngo amutabare ntabwo mbizi ndababara nkaba mfite nari mfite murumunange ugoye cyane nawe ngoye nanubu aracyangoye icyo gihe baranavuga ati mama arapfuye mama wawe arapfuye ariko asigaye ku isi ari we uwo murumuna wanjye ari nawe ungezaho mama yarangejeje icyo gihe ntabwo mbizi kugeza iki gihe ntabwo mbizi aranahari ariyo biragaragara ko uyu mubyeyi uyu mama afite ikibazo kandi afite agahinda gakomeye cyane ni amateka yanyuzemo n'ubuzima yanyuzemo bushaririye navuga ko ari inkuru ikora benshi ku mutima inkuru ibabaje icyo nagushishikarize ku giti cyawe no gukanda subscribe no gukomeza kumukurikira kandi ugamutega amatwi waba ufite ibitekerezo cyangwa se ni nk'uko ashaka kumugezaho by'umwihariko by'ibitekerezo tukazamusura
reka dukomeze tuganira byibuze tubwire byinshi birambuye ku buzima bwe no kuherezo rye tugenda tugana ku musozo atubwire byinshi n'ubuzima bwe abayemo kugeza ubu ngubu ni byinshi yaciye mu mateka mesha atandukanye yaciye mu mateka ashaririye ariko aracyariho kandi mu kugera kure siko gupfa hari impamvu hari n'Imana ikimurindiye ubugingo reka dukomeze tuganire Mama wera amaje kwitaba Imana aragiye nyuma yaho ubuzima bwawe bwaje kuba gute wabaye mu buhe buzima Ubuzima bwanje bwakomeje kuba biza kugera aho ngaho nawe tuza gutandukana 2011 2011 anako mu masaha ari giye kuza saa 9 Zamanwa amaje kugenda antana abana batatu mu bukode bamwe baranamuzi kumutere muko Egide na utamunsi wari tubona aramuzi baramuzi amaje kugenda rero mba muri ubwo buzima narasengaga cyane nkambara imbaraga zo gusenga ubuzima burangora ndeba abana ubuzima binciyemo yari yarafasha abana be yari yarabareze neza pe ariko akababwira nkamubwire se kufite ubushobozi bwo kubagura inzu gateganyiriza abana kureba abana bari kwiga mu mapirivi wakabateguriye uko baziga mu gihe kiri imbere akambwira ngo ibyo nakwiye iwacu ngo mbihereho umva n'igikomere nacyo bite n'ubuzima twabanye ndimo mwapfuga iki umugabo ntabyo nsi ntago iki na kuna simbizi ni kwa kundi umuntu agera igihe cyo gukena kubera amadeni ya banke na niki yagira agize ibibazo so ahita agenda gutyo yarakize nyuma za gukena yes akenejwe niki simbizi ntago mbizi nange naje kubibona gutyo yarafite abandi bagore se ntago mbizi nimba arafite ariko hagataho nga nyine hari abana bari kugenda hari abana bagaragayemo nyuma iyo muri ibyo bihe harimo n'umwa musanze Uganda bakuzaniraga ko yabyaye hanze yes nuko ubwo ngubwo rero ndangije mba muri ubwo buzima buzima burangora ndihangana ngira ubwo ko abana bizangura ku buzima bwabo na kereda ariko na banki ariko bamwe bantera ariko hari na banki ngeze intera no kuri cafe irambwiraho nakoreraga ngo ngomba kwishyura umugabo sinzi giye yaranshyire muri kredi simbizi barambwiraga ati dore umugabo yafashe kredi kandi ni wowe urumutwe we ni kuti banki yari amafaranga icyo gihe ntago icyo gihe harasigamo miliyoni nimba ari eshatu n'igice ntago nzi twari twasezeranye ntago nzi igihe azagiye mu mategeko twari twarasezeranye nabo iyo banki yanyishyuzaga ivuga ngo n'ubundi umugabo wawe arimo nyine ngo kuva mwarasezeranye nyine ngo ugomba kugira ngo tugomba kwishyura ntago nari mbizi pe icyo gihe ndangije abakozi ba banki bansanze nko muri amasano hirya kuri kafe barambwira ngo bazana abandi bantu ngo bagenzi be bakurana ku mutirimo ko bacuruzanyaga baraza barambwira ngo ngomba ngo kwishyura ngo nyine ngo ninge madame Haruna ko ngomba kwishyura uryo deni bantu mukaga gutyo ndababara icyo gihe n'umukangurambaga umwe aravuga tuzarwara stress koko naje kuzirwana njya muri koma amezi ndaje ndabigeraho maje ku narwaye amezi atatu tubarahije ku kitabi ari umuntu wanjyanye yo kunshumbikira ngo umunsi y'ubuntu niho nageze ndarwariye na nuko abantu kwiga byanze sozingu yarangize ariko icyo nshaka kugira ngo nibaze ni kimwe biragara ko ari ukize mbere ukaza gukena warubayeho neza nyuma narimbayeho neza nyuma abantu ufite kugeza ubu ngubu bariga ntago biga nakanga kaka k'imyaka itandatu ejo ubundi nari nzi yuko ngo umurenge urumfashe ngeze barambwa ngo naratinze ubwo ngubwo gareceye gutya byose nta na mitiweli nta kimbega nuko rindira iki Imana ikora ku buzima bwanjye ufite abana bangahe ubu mfite abana bane na nuri wa murumuna wanjye ndera wa gatanu umuntu rero gatanu yego abana bose bahuje umugabo umwe abana batatu no bahuje umugabo umwe undi papa wiwe yaramwanze yamwangiye mwaje nyuma yaho waje gushaka undi mugabo wa kabiri ntago naje kumushaka n'ibyaha ndi byo biba bitunguranye ikintu by'impanuka anarangije aramwanga kandi isa afite ubushobozi pe yamwangiye iki ntago mbizi yanze kumwemera kandi mu bigaragara n'ibimenyetso bigaragara ko umwana ari uwo ariko yarabyanze ndamwihora ndatuza nk'ibimenyetso bigaragaza ko umwana ari uwo nk'ibimenyetso wenda umurebye nawe ukamureba urabyibwira rero ahangaha se muri rwezi amenyo ubuzima
mbayemo ni ubuhe buzima uwaba kwaho mu buzima ubuzima mbayemo ni imana ibuzi nge ntabyo nsi nange ubwanje ntago mbizi sinakuga ngo mbayeho mu buzima umeze gute so hari gihe najyaga njya gutya nkabona nk'amafaranga nkajya gukarata kuzunguzura no kuzunguza byaranze mitamo gutuza ndicara tuza kwiga umwana za kwiga ibyo gusuka yabona ikiraka nange nkafatanya nawe kugira ngo tugere mbega ubwo nk'Imana igize gutya akaza nk'umuntu ushaka kwisukisha tubizi byose uko bikwiriye ariko byashobora kuza yanza nk'uko tukaba tubonye nk'amafaranga wabona nka bitatu cyangwa bitanu gutyo ugahita tuguramo ubufumu na kabujera mbega nubwo buzima cyangwa ukajya kubona ukabona nk'umuntu agize gutya agize nk'ikiye na duha mbega nubwo buzima twibereyemo naryo nagezemo nagarukiye mu kabiri mu gihembwe cya mbere mu kabiri primaire yego ntabwo nzi neza ufite abana barize bo barize ariko bagarukiye mu kabiri piri umwe yagarukiye hano mu gatatu aragenda Uganda arigaragerageza ego aragenda agenda Uganda aragerageza ariga nawacikirize yagarukiye mu gatanu secondaire yes abangaba nabo bari hano abakobwa nari mfite kuko nibona tsimbaragaho cyane kugira ngo bakabeke ngo bagiye kwiga ndababara cyane aho ndyame mita mfatishuka amashuka n'ese y'umweru ndodesha mishati yo ndodesha mishati y'umweru ndodesha mama shati yabo akaba ari umumama ushiti yanjye na n'ukiri inshuti kuva muri bibiri kugeza iki gihe ujye umenya ubuzima bwanjye n'ushaka kumubwira ngo baraburaye agahita amenya icyo gukora bamwita Ingabire Yvonne ubwo ngubwo abanzani ibihumbi bitanu n'ifu y'igikoma mpita mfate amafaranga umwe mu dodesheza mijipo igitenge nari mfite ibihumbi bitatu bahita baza hano i Nyamirambo kuko baguramo iniforume noneho bajya kwiga ndashima Imana bageze ku ishuri baragenda baba abana ba mbere Imana yabashyiraho feva diregiteri arabakunda n'abatica bakajya n'igihe babaganiriza kwanza ati se mw'abana mwe mubaho gute abana ubwo ngubwo bakavuga bariye afurika atarahira iyo baje bariye akaba ari bazagenda ejo nanone akaba ibiryo baryaga ku ishuri nibyo bazaga bakararira kongera bakazarya ibindi ku ishuri gutyo gutyo bigera ubwo abaturage fevi bazaho abaturage bana babona bakaba kugira ngo nk'igihumbi kigwire babone amafaranga yo kugura ubufu abana bagenda bakunda icyiza amafaranga n'ikintu nabaha imana ubuzima bihangane bakanyihangana ntibane ngo bakurikire iby'isi by'iki gihe bakabana nanjye kugeza ikigenda ntunze rikaye barya bakanamba ukabona ntacyo bibatwaye ni ukuri nshima n'imana kandi abinshoboje kanabashoboza ntago ari njyewe nabo ntago icyiciro mbere icyo gihe bajya kwiga i Karama nabaga icyo gihe biga nari mu cyiciro cya mbere bashyira mu cya gatatu bashyizemo agendeye kuki banshyizemo bagende ntabwo mbizi nanjye nagiye kubireka barambwira ngo nta kintu byamara ntabwo mbizi nanjye nagiye kurekarama hano kunoze hano kuri munanira barabaragira barabarekarama baravuga ngo ntacyo byahindura aho nyine ngo ni cya gatatu nyine nta kundi ntabwo mbizi nagiye gushidukana nisanga barangije mu cya gatatu bari babuzi babyirengagizaga babuzi dore umwana nawe mfite muto yari uriya ni ukuvuga ngo nta kintu na kimwe ushobora kubikoraho nta kintu na kimwe nshobora kubikoraho kereka wenda nibahindura ibyiciro bari bambwiye ngo bashaka kunshyira mu cya kabiri cy'ubudehe yes shuti bavandimwe mukurikiye ni Heza TV so biragaragara ko uyu mubyeyi afite ubuzima navuga ko bukakaye yanyuze mu mateka kakaye iyo akubwira inkuru ze nawe urabibona namwe mwabibonye ni agahinda kenshi ni amarira ariko kugera kuri siko gupfa nshuti yanjye nshuti muvandimwe nagerageje gutembera muri uru rugo nagerageje kwinjira mu nzu nagerageje gucana n'ishuri atandukanye ariko uyu mubyeyi arababaje wo kuri iki kiganiro nakwifuza ko byibuze wamusura mukaganira inkunga wamugenera ari yose wamugira nkunga y'ibitekerezo wamugira nkunga y'indi yose ishoboka y'ubufasha byaba ari igikorwa gikomeye kandi burya umuntu ufite umutima ufasha umutima wa kimuntu n'imana yo mu ijuru irabimuhembera kandi nawe akazahabwa ijuru reka tuganire mu by'ukuri tugana ku musozo ni ikihe kintu wumva wifuza ko ubuyobozi bwagufasha
Bana ikintu nifuza koze bwamfasha kugeza iki gihe amagingo tuvugana hari abantu bavuga bidefa babeshya wenda bavuga ari ukugira ngo ubuzima bwabo bwe bukomeze ubu tuvugana n'anantu mfite yo gukandagira icyo gihe umugabo nashatse nihigeze anyereka ubutaka bw'iwabo yagiye atabunyeretse n'imiryango y'iwabo nayo bimaje kugenda gukiranyanga yanga n'abana banjye twese tuba hagati gutya n'imiryango bo yaranyanze hahandi n'umuryango n'imiryango n'ubu nuko bitari ngombwa ngo mpamagare wumve ntago bashobora kunyitaba ngo bahamagare banyitabe harabo duturanye hano harabari kimisagara abari he hose ntago bose nta numwe ushobora kongeraho aho maje aho nahure n'ubwo buzima bo aho tuvuganira hanga habe nakantu nambagurutse kuvuga wenda ngo ubutaka nkandagiyeho n'ikibazo cy'ubukode kirakaze uno kuvuga ngo n'ubu ngura ndirudi mugeze mameza ne ahwanye n'ibihumbi ijana naniyemeje ko nzana yamuhesha none ibyijije iki gihe ntaragera n'inzira zo kuyabona ubona ni igiceri cy'icumi ufite nani igiceri cy'icumi mwemere uteganya kuzayakura hehe nayo mwemere ko nteganya ko hari umuntu uba muri Norvège wari wambwiye ngo azamfasha arangije nayo nzi ko azaba yaraje mu hanze y'u Rwanda yego nayo nzi ko azaba yaraje none yaravuze ngo azaza mu kwa karindwi ubwo rero naho bo icyo rero nsaba nuko bamfasha ikintu cyo kugira ngo mbashe kujya ngo mbone aho nasiga abana banjye bibaye ngombwa ko Imana impamagara nkongera nkasabira n'umugisha umupasiteri wanjye Pasteur Sultan Eric wigisha ubutumwa bwiza hano I Nyamirambo Cosmos niwe wamfashe mu buzima bwanjye narimeze nabi pe niyo bajye narimeze nabi pe wongeye uvuge ngo narimeze nabi bamvuga sida bavuga sida iranyisha ibiki akunyimara kumugira akije ubuzima bwanjye arankasura ingaranyigisha banyigisha ubutumwa bwiza bangarira ubuzima ariko kubona ndi kuzana akagasura ariko kubona mbega ndi kuzana isura ku buryo abantu bandebaga mu myaka ishize no muri uno mwaka biratandukanye umwaka imyaka ishizemo hagati ya nyuma ya 2013 2013 kugeza ejo bundi 2018 nari mfepe ubuzima bwanjye bwari bubi kubera diabete stress niki aho kumushumbanje Pasteur Sultan Eric amara mu gishemo namugezeho aransengera arankiza aranambwira ati mu mufotore uyu mubyeyi nimumara kumufotora umwaka utaha mu gihe muri 2020 ntago muzamumumenya kuko igihe yabimbwiye mu kwa gatandatu nyuma nibwo ubuzima bwanjye buri kugenda buhinduka uri kubona anyigisha kwizera nyine ko Imana ishobora byose ibintu nk'ibyo none niko kugenda numva nkomeye dushobora kuryama tugasasa tukaryama twizeye ko Imana ifite icyo gukora hari ukuntu ishobora gukoresha nk'uri kuryatira ko ndabona mugiye kuburara reka mbigenze gutya n'uyu ngo ati ndabona gutya mbega abana bajye kuburara ugasanga amagaye nk'umwana aramugabure nk'umuturanyi gutyo ari ubyibwe tutavuze twimereye gutyo twibereye mu nzu nshuti bakunzi baniheza TV bakunzi b'ikiganiro cyacu ubuzima buragoye ubuzima burakomeye n'ubuzima bari wese atakwifuza kubamo na amateka maremare twagerageje kuzamo hano iyi nzu nta kintu kirimo habe namba iyo tuvuga nga wari wese ushaka kuzabihinduza azaze kugira ngo arebe muri urugo n'umubyeyi ufite abana bagena muri bane muri iyi nzu ni inzu itabamo intebe n'izamo ikintu na kimwe twagerageje kwicara hanze abana be bari mu nzu babiryamiye ariko icyo nagushishikariza wowe nk'umuntu ufite umutima ukunda umutima utabara n'umutima umva wa kimuntu ukunza abantu nakwifuza ko byibuze uganiye umubyeyi ukamuganiriza icyo wabona cyose wamuha icyo wamugenera naho wakibura burya n'inama ziba zikenewe mama ikintu kiri ku mutima wawe wifuza kugeza iyi saha dusoza tugana ku musozo kiri ku mutima wanjye nifuza nyine icyo kiri ku mutima wanjye nifuza nuko imana yangi imana ingire neza yama ahantu ikifuzo mfite nuko yama nk'ahantu nasiga abanange kumwe imana ibihamagaye nk'uwayo ikama cyangwa n'ikintu cyo gukora kuko ibintu byo kuyandareka sinabishobora simbikunda kuva na kera n'ibintu agira ifuye bitewe n'ibyo nabonaga ku mubyeyi wanjye nagumije kugira ifuye kugeza igihe n'iki nk'ibirwanya rero mba ndi gusaba ngo Imana imaye yaho kwicara ikama n'icyo gukora byaba binejeje cyane kumwe umubyeyi atashye nkagiraho nsiga abana kuko birababaje urebye abana ukuntu tuba turi kugenda tubungabungana bamwe bitegwe bamwe barimo bavuga ngo ejo bundi hari nk'ijambo muri umurangi arutse kuvuga abwira umwana wiwe kandi ndamurera ngo nagende ngo ajye kurwara bwaki wanjye
ngo tujye kubungana ngo dere ngo bagiye kuduta ngo hanze icyo kintu kirambabaza cyane ikintu kibaje umutima wanjye no kubona nduhutse mbonye aho kuba nta kindi kintu kibaje cyo gusa ni ihe nimero watanga byibuze kugira ngo umuntu aramutse ageneye nk'inkunga byibuze yakugera mu buryo bworoshye ni 0788 51 83 Imana iguhe umugisha koze cyane turagushimiye rero ubutanizera ko nitugaruka kugusura uzatubwira andi makuru yawe tukagusura tukamenya n'ubuzima bayemo yes. kandi iteka Imana yo mu ijuru izakomeze guhe umugisha kandi ikomeze kugendere kandi byose bizaza nta kibazo amen witeka kugendera na kugire neza yee murakoze cyane tuzagaruka twongere duhereza andi makuru igice cy'akabiri utuganize byinshi birambuye yes Reka ngushimi rero wowe wafashe umwanya muri rusange tukabana muri iki kiganiro cyari kimaze umwanya muremure kandi cyari kirimo amarana agahinda kandi mu buryo butandukanye reka ngushimire wowe wakanze subscribe kuri channel yacu ikiganiro cyacu nakagaruka tuzagira hinici cy'akabiri cy'ubuzima twongere tugaruke tumusure tuganire n'abana be muri rusange bamwe bari mu nzu harimo n'undi wari watembereye nge mwari muri kumwe muri iki kiganiro ni Rukundo Arno ikiganiro cyo nakagaruka Nakagaruka. Ciao ciao. Bye bye.